kureba Imana umutima w'umuntu ujya imbere y'Imana ugakomanga urugi ushaka kureba Imana. Mpaye ikaze abantu mwese murimo kutwumva ku Cyizere TV. Uyu ni wa mwanya mwiza tujya twumvaho isengesho dusengera ibyifuzo bitandukanye kuri buri muntu wese. Ari abaduhaye ibyifuzo turabisengera kandi Imana yacu irasubiza. Amazina yanjye ni Muhongerwa Grace, ndi umubyeyi ushima Imana, ibindi Yesu aduhana umugisha. Rero abantu muri hafi na kure mwese mwiyumve mikaze. Rero murabibona ko ntari njyenyine, ndi kumwe na mwene data. Karibu. Urakoze cyane kumpa ikaze. Yumve mikaze. Urakoze. Ni wa mwanya mwiza rero tujya dusengera ibyifuzo bitandukanye kuri babandi bajya batwandikiye, kuri babandi baba baduhamagaye batugejejeho ibyifuzo byabo. Imana ishimwe. Rero natwe tuba twafashe umwanya kugira ngo dusengere ibyifuzo byabo ndetse natwe ubwacu dusengera ibyacu. Amen. Umeze neza ariko ndashima Imana. ndabibona. Ndabona Imana ikikurinze. Uyu mwaka utangiye neza rwose. Ndabona warawutangiye neza, Imana yarakurinze mu mwaka washize. N'uyu ndabona ikikurinze utangiye neza. Imana rwose yakoze igikorwa cy'indashyikirwa. Buriya iyo umuntu abona byutse bikemera, Imana ikamurinda n'umuryango we, ukabona mbese uhumeka umwuka bazima utari kwa muganga, ingingo zawe wagira gutyo wakayakaye ukabona ibintu ni iterebye. Imana iba yakoze igikorwa cy'indashyikirwa. Cyane. Nawe ndabona ariko ari amahoro. Nanjye ni amahoro. Imana yabanye nawe. Imana ishimwe ni ukuri. Ntacyo twayishinja. Irashoboye rega. Amen. Rero uratangira wibwira abantu, hari n'ubwo umwaka watangiye, hari n'abandi bashyashya bajemo. Birasaba ko ubibwira bakakumenya, ugakomezanya na ba bandi twasozanyije umwaka tugatangirana uwundi, na ba bandi bashyashya nabo bagahita batumenya mu izina rya Yesu Kristo, tukamenyana muri Kristo Yesu. Hari ubibwire hanyuma dusomere no muri iri jambo ry'Imana kugira ngo tubone uko dusengera ibyifuzo. Amen. Haleluya. Ni karibu. Urakoze cyane. Nanjye amazina yanjye ni Mutuyimana Rachel. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Amen. Ubu rero ni umwanya tuba tugiye gusengera ibyifuzo nk'uko mugenzi wanjye yabivuze, ariko hari ababyeyi babiri batanze ibyifuzo yuko tugomba kubasengera bazajya kubyara. Umwe azabyara ku wa 3, afite randevu yo kubagwa i Kanombe. Hari n'undi nawe utegereje kubyara muri iki cyumweru nacyo kigiye kuza. Abo bose rero baduhaye ibyifuzo. Imana irashoboye. Imana yagitanga gutwika, itanga no kubyara. Cyane ni ukuri. Cyane ko Satani buriya ajya yiga ababyeyi bafite cyane. Rega ntabayishimiye ibyiza. Satani rega ntabwo ajya yishimira icyiza habi. Ariko hamwe no gusenga Imana igenda igamburuza imigambi yose y'incakora. Amen. Rega burya Satani ni umurwanyi ariko burya ntabwo ari umunesha cyane. Hejuru y'ibyo byose hari izindi mbaraga arizo za Yesu. Haleluya. Amen. Rero tugiye gusoma ijambo ry'Imana, ariko mbere ya byose turashimira abantu bakoze subscribe, bahabwa umugisha n'Imana. Haleluya. N'abatarayikora rero nabo bajye bakora subscribe kugira ngo inyigisho zitambutse, isengesho dutambutsaho ribashe kubagereraho ku gihe. Imana ishimwe. Amen. Rero tugiye gusoma ni umuririmbyi wa Zaburi 12, turasoma umurongo wa 6. Kadusome mu izina rya Yesu. Haranditse ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro, kubwo gusuhuza umutima k'umukene, ngo nonaha ndahaguruka, niko Uwiteka avuga, ndashyira mu mahoro uwo bacurira ingoni. Imana ishimwe. Haleluya. Ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro. Akuze umunyamubabaro, iyo ufite umubabaro uba wumva abantu bose nta n'umwe ugukunda, ahubwo nta n'ikintu n'ikina kimwe kijya kikunezeza kibaho. Haleluya. Nta kintu cyakunezeza. Ariko Uwiteka
uravuze ngo arahagurutse nonaha aje gushyira mu mahoro abo babuze amahoro, abo bafite uburwayi bwababujije amahoro, abafite ibibazo bitandukanye byababujije amahoro, Uwiteka aje kubashyira mu mahoro. Haleluya. Hari igihe umuntu abaho akumva ahorana umubabaro gusa. Buriya rero hari igihe umuntu agira umubabaro wihishe mu mutima nkaza nkagusekera ariko mo imbere ndi gushira nashize, kandi wowe ntubasha kubibona ariko Imana yirabibona. Erega burya nibamenye kamera ka wa mugani w'umunyarwanda yavuze ngo amarira y'umugabo ngo atemba ajya mu nda, ariko uriya mugani nawe urakaze. Rero n'uwo muntu nawe niko aba ameze, ni ukuvuga ngo ni wa mubabaro we wa ndani, wa mubabaro ngewe ntashobora kubona, wa mubabaro wowe udashobora kubona. Na wa mubabaro twebwe baha ibyifuzo ngo tubasengere, wa mubabaro twebwe tutabona. Ariko icyo nshimira Imana ni uko twebwe tutawubona ariko hari bamenya. Haleluya. Haleluya. Iyo bamenya rero niwe tugiye kubwira. Haleluya. Tugiye kubwira bya byifuzo bya wa mugabo, bya byifuzo by'aba babyeyi, ibyifuzo by'abakobwa, ibyifuzo by'abasore. Amen. Kandi ibyifuzo byose Imana yacu yabisubiza. Imana irumvire kandi irashoboye. Amen. Haleluya. Haleluya. Imana yacu nizimbaza. Ubwo rero umuntu wese uri kutwumva wari umaze gutakaza ibyiringiro, wari wihebye, wari ufite ibigeragezo ubona nta herezo, ukabona nta muntu ukwitayeho, turagira ngo tugutangarize ko nonaha ntabwo ari ejo, ntabwo ari undi mwaka, ahubwo nonaha Uwiteka aje kugushyira mu mahoro. Namushyira mu mahoro rwose. Wowe wagendaga udaseka warabuze ibyishimo muri wowe, ariko Uwiteka aje kugushyira mu mahoro. Imana ishimwe rero. Kandi niba dusenze jya ugira kwizera niko kwa mbere. Niba ufite ikibazo tugasenga ujye wizera yuko Imana ikora. Erega buriya ngo umutima utizera ntushobora kunezeza Imana. Ntabwo bibaho. Burya ngo kwizera niko kwa mbere. Kandi ikindi kandi kwizera kurarema. Amen. Imana ihimbazwe. Ubwo rero tudatinze reka dusengera ibyifuzo bitandukanye kandi Imana yacu irumva. Amen. Mana data twese uri Imana ishobora byose, Imana y'icyubahiro, uri Imana nyamana, Imana yo gupfukamirwa, uri Imana y'icyubahiro, Imana yo kwizerwa, uri data wa twese mwiza, uri se w'imfubyi, ukaba umugabo w'umupfakazi, uri Imana itegeka bikaba, uri Imana ivuga bigakomera, izina ryawe n'irishyirwe hejuru. Turagushimye Uwiteka Nyiringabo, wakoze ibikomeye natwe turishima, niyo mpamvu natwe tukunezerewe. Wagize neza Uwiteka we, uri intwari ku rugamba, icyubahiro n'ikibi cyawe. Turagushimye turaguhimbaje Mana, muri aka kanya twibutse ineza yawe, twibutse kuri Imana itagihemuka, twibutse kuri Imana itarobanura ku butoni. Izina ryawe nirishyirwa hejuru, ntabwo ureba uburanga ntureba igihagararo. Uwiteka Nyiringabo wagize neza. Turagushimiye mubyeyi. Petero niwe wateruye amagambo arangije aravuga ngo menye neza yuko mu mahanga yose ngukubaha agakora ibyo gukiranuka uramwemera. Izina ryawe nirishyirwa hejuru. Turagushimye Uwiteka Nyiringabo, uri Imana itagira ruswa, uri Imana itajya yumva amabwire, uri Imana itajya idutererana, ntushyirwe hejuru. Warakoze Uwiteka Nyiringabo, hari byinshi wagiye udukorera. Turagushimye Uwiteka we, waratwimanye, waraduhishe mukunzi mwiza, waturinze imitego yose y'umwanzi. Erega ngo iyo utaba mu ruhande rwacu ngo ababisha bacu baba baratumize bunguri, ahacu ntabwo haba hakibukwa. Ariko Uwiteka we turakunezerewe, wagize neza mukunzi mwiza, ntuhabwe icyubahiro. Uri Imana itegeka bikaba, uri Imana nyamana, uri Imana y'icyubahiro, wagize neza mukunzi mwiza. Mana, muri aka kanya ni ukuri turagushimira.
turagushimiye uri imana yo kwizerwa uri imana yo kwiringirwa uri imana yo gupfukamirwa uwiteka nyiringabo utagushimiye uburinzi bwawe turagushimiye papa nuhabwe icyubahiro wagize neza mukunzi mwiza izina ryawe warakoze ku miryango yacu Imana ishimwe Imana ihimbazwe wavuga ibyawe bwakwira bugacya icyubahiro ni icyawe Kristo twebwe abashakazi bawe tuzanye imitwaro data wa twese imbere y'ubwiza bwawe mu izina rya Yesu Kristo urusengeye iri teraniro mu izina rya Yesu Kristo tubanze utunganye iyi mitima mu izina rya Yesu Kristo y'abadukurikiye nyakubahwa Imana mu izina rya Yesu amaraso ya Yesu nahumanure amaraso ya Yesu niyeze amaraso ya Yesu nakura urubanza rw'ibyaha niweze imitima weze umubiri mu izina rya Yesu Kristo nyemera mukunzi mwiza wadusezeranyije isezerano ry'imbabazi reka imbabazi zawe abagabo bazigenderemo reka abagore bagendere mu mbabazi zawe abakobwa n'abasore mu izina rya Yesu Kristo reka ubwami bwawe bucuze ubwami bwawe nibwururuke ubwami bwawe nibuze ubwa Satani burahunga twirukanye imbaraga z'abamedi n'abaperesi dukubise imbaraga z'abatavuga Imana byose mu izina rya Yesu Kristo uwiteka nyiringabo Imana dayimoni utuma abantu batizera mu izina rya Yesu Kristo kuje imbaraga z'amasengesho duhamagaye imbaraga z'Imana ubwami bwawe nibwururukire muri iri teraniro nibuze ubwa Satani burahunga mu izina rya Yesu Kristo ngaho ngwino rubane natwe mu izina rya Yesu Kristo reka abone ineza yawe mu izina rya Yesu Kristo reka babone guhumurizwa nawe reka barengerwe nawe mu izina rya Yesu Kristo dusengeye ibyifuzo mu izina rya Yesu Kristo iby'abagabo n'abagore iby'abakobwa n'abasore mu izina rya Yesu Kristo nyemera mukunzi mwiza kuko twamaze kumenya neza ko ari we Mana igishobora byose uri Imana ijya yimura imisozi bakayubika utabizi mu izina rya Yesu Kristo uri Imana igikora imirimo n'ibitangaza mu izina rya Yesu Kristo nubashyire mu mahoro mu izina rya Yesu Kristo wigaragaza uwiteka ntuzugirire neza abashomeri bakubone mu izina rya Yesu ubaha akazi kandi kumugisha mu izina rya Yesu Kristo abashonje ubagaburire mu izina rya Yesu abambaye ubusa ubambike mu izina rya Yesu Kristo ababuze menerevari ubahe menerevari mu izina rya Yesu Kristo reka barengerwe nawe abo basohoye mu nzu mu izina rya Yesu Kristo nubavuganire nubarengere nubatabare nubarwanirire mu izina rya Yesu Kristo wubake ingo z'abera mu izina rya Yesu Kristo uzubake ku rutare mu izina rya Yesu Kristo uha abana bacu ubwenge mu izina rya Yesu Kristo wirukane dayimoni ituma abana batiga mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu rifite ubutware n'ubushobozi mu izina rya Yesu nubikorere kwiyubahisha nuhindura ibyanze guhinduka nuca inzira aho zitari mu izina rya Yesu Kristo nyemera mukunzi mwiza tukweretse ababyeyi batwite mu izina rya Yesu Kristo uri Imana ishobora byose uri Imana itanga gutwita igatanga no kubyara nyemera mukunzi mwiza ugere mu bitaro byose ugere mu rwererero ukora imirimo n'ibitangaza mu izina rya Yesu Kristo abo bazakora sezeriyene reka uzabane nabo mu izina rya Yesu Kristo reka uzabane n'abaganga reka abaganga ubaha ubwenge budasanzwe mu izina rya Yesu Kristo reka ubaha umwuka wera w'Imana reka bayoborwe nawe reka ubaha ubundi bwenge budasanzwe reka ubaha andi maso adasanzwe mu izina rya Yesu Kristo uwiteka nyiringabo Imana
bikunanira ukureho imbaraga z'umwijima ukureho kuyoboranya uko ariko kose mu izina rya Yesu tubateretse mu kidendezi cy'amaraso ya Yesu reka Uwiteka Nyiringabo Imana reka ubane nabo mu izina rya Yesu Kristo mwami Yesu reka ureme ibyishimo mu miryango mu izina rya Yesu reka ureme mu minezero mu izina rya Yesu mu izina ry'Imana uri Imana data twese Mana izina ryawe rishyirwe hejuru turakwinginze rero nyemerera data mukunzi mwiza uri Imana yumva gusenga uri Imana nyamana uri Imana y'icyubahiro kandi ni ukuri Uwiteka Nyiringabo uko wahozeho kera na n'uyu munsi ntabwo ugishinduka mu izina rya Yesu niyo mpamvu rero Uwiteka duhamagaye imbaraga zawe ntaho zagiye imbaraga zawe ziracyakora mu izina rya Yesu Kristo nugira icyo ukora kandi ntirukajye dayimoni w'ubwoba kuri aba babyeyi mu izina rya Yesu Kristo ntirukajye dayimoni w'ubwoba mu izina rya Yesu Kristo reka ubakomeze reka ubabambaho amahema mu izina rya Yesu Kristo reka ubabe hafi bikubegere cyane mu izina rya Yesu Kristo reka ubikorere kwiyubahisha kandi Uwiteka Nyiringabo Imana bakigerayo bazasange wagezeyo wateguye n'abaganga bazabakira bazasange wateguye mu izina rya Yesu Kristo n'ibikoresho bazakoresha byose mwami Yesu tubihumanuje amaraso ya Yesu mu izina rya Yesu Kristo reka imbaraga z'Imana zizabane nabo turakoze mwami turagushimiye n'abandi bose bataduhaye ibyifuzo ariko bagejeje igihe cyo kubyara nawe ukuboko kwawe kwiza nikubagereho mu bitaro bitandukanye mu rwererero hatandukanye mu izina rya Yesu kuko tuzi kuri Imana irebera hose icyarimwe kandi Uwiteka Nyiringabo Imana uri Imana ivuga bikabategeka bigakomera nabo reka ubanemere baremere iminezero ubaremere ibyishimo bazavuga ineza yawe bazavuge gukomera kwawe bazavuga ubutabazi buturutse ahera mu ijuru urakoze mukunzi mwiza turagushimiye kuri Imana ibyumvise turagushimiye kuri Imana ibikoze urakoze mwami Yesu kweretse n'abandi babuze urubyaro bagitegereje nyakubahwa Imana bagifite ibyiringiro yuko mu izina rya Yesu Imana ishobora byose nabo ntugere ku nda zabo ukora imirimo n'ibitangaza uzibura inda zibyara mu izina rya Yesu Kristo hari abo tuzi n'abo tutazi mu izina rya Yesu Kristo nyemera mukunzi mwiza ntabwo tubatuye amazina kuko urabazi ntabwo witiranya amazina mu izina rya Yesu Kristo tugutumye kuri ziriya nda mu izina rya Yesu Kristo ntugende uzibure mu izina rya Yesu ni wowe uzi aho ikibazo kiri turasenze nyakubahwa Imana twizeye kuri Imana ishobora byose kuri Imana itanga urubyaro ntabwo ujya utangwa ntabwo ujya ukangwa nuko bimaze igihe kirekire ntabwo ujya ukangwa nuko hamaze imyaka myinshi cyane yarabuze urubyaro mwami Yesu n'ubu wategeka umuntu akarara twise mu izina rya Yesu Kristo kuko ibyo byose urabishoboye uri Imana ihamagara hafi na kure duhamagaye abana muri izi nda z'aba babyeyi batinze kubyara mu izina rya Yesu Kristo nyemera mukunzi mwiza ntubaremere ibyishimo ntubaremere umunezero ntubakorere surprise mu izina rya Yesu Kristo umwana w'umuntu ajya gukorera surprise ukanezerwa ngaho rero nyakubahwa Imana nturengereye imiryango yabuze urubyaro nturengereye imiryango igitegereje nyakubahwa Imana ntiwirengagize gukiranirwa kwabo mu izina rya Yesu Kristo kuko twamaze kumenya neza yuko uri Imana itagiranura ku butoni barengere gukunzi mwiza mu izina rya Yesu Kristo ubaremere umunezero ubahe urubyaro ubahe guheka ubahe konsa mu izina rya Yesu Kristo erega twabonye neza ko umunezero w'umuryango ari abana kandi twasobanukiwe ngo abana n'umwana uva ku Uwiteka
haleluya Imana yumva gusenga mwami yesu uri Imana turaguhendahenze mukunzi mwiza nk'ababyeyi nyemera mukunzi mwiza wemere guhendahendwa aya masaha kristo uyu munsi y'itariki ntigira icyo ukora muri izi ngo nyakubahwa uziremera umunezero kandi natwe tuzafatanya nabo kugushima urakoze mwami kubyumvise kandi ukababikoze icyacu ni ukuvuga gukora ni ukwawe papa kandi dufite ibyiringiro kuri Imana itabeshya uri Imana yavuganye nabo nyemera kristo uvane mu magambo ushyire mu bikorwa kuko byose urabishoboye urakoze mwami turagushimiye komeza kuba natwe no kutugirira neza komeze kugirira neza abantu bose bafite ibyifuzo bitandukanye twebwe ntabwo twabimenya ariko urabizi subiza ubwoko bwawe urakoze mwami turagushimiye kuri inshuti nziza turagushimiye kuri umubyeyi mwiza turagushimiye kuri Imana itagikoze isoni turagushimiye kuri Imana itagibeshya icyo wavuze cyose uragikurikiranye ibihe n'ibihe haleluya kweretse abahungu n'abakobwa mu izina rya Yesu Kristo nyemera mukunzi mwiza nyemera Kristo nkweretse abahungu n'abakobwa bagejeje igihe Yesu Uwiteka nyir'ingabo Imana ni wowe ugira ikirema amara kukirema ukagikomeza rata Yesu warema amashimwe mu miryango mu izina rya Yesu Kristo turasaba ibirori ku bahungu n'abakobwa bagejeje igihe mu izina rya Yesu Kristo hari abo mwami Yesu hari abo tuzi n'abo tutazi turemera ibirori uremera ibirori ababyeyi mu izina rya Yesu Kristo abagabo bakeneye kwambara amakote ababyeyi bakeneye kwambara imikenyero bagashananisha mu izina rya Yesu Kristo kandi icyo gukundira Yesu hari ibyo wavuganye n'abo babyeyi hari ibyo wavuganye n'abo bagabo Yesu uvuga ko uzabagirira neza ubavuga ko uzabakenyeza ukabambika amakote abantu ukabambika imikenyero nyemera mukunzi mwiza ijuru riterane ku bw'abo bantu bose mu izina rya Yesu Kristo ijuru riterane ku bw'abo basore ijuru riterane ku bw'abo bakobwa mu izina rya Yesu Kristo ntabwo twabavuga mu mazina ariko urabazi Yesu kuko uri bamenya Yesu tubagutumyeho Yesu tubagutumyeho Yesu tubagutumyeho mukunzi mwiza nubiremo ibirori mu izina rya Yesu Kristo nukora ikinyuranyo urakoze mwami turagushimiye komeza kubana twe kutugirira neza tukweretse abarwayi nubakize mukunzi mwiza abari mu bitaro abarwaye imigongo abarwaye amaguru abarwaye mu nda abarwaye imitsi abarwaye sida abarwaye hepatite abarwaye kanseri abarwaye asima abarwaye senazite abarwaye malariya abarwaye igituntu mu izina rya Yesu Kristo abarwaye indwara zituruka ku bazima babi nyemera mukunzi mwiza ikiganza cyawe gikiza nikibakoreho kuko twamaze kumenya neza yuko hejuru imbaraga z'abadayimoni hejuru imbaraga z'abatongera hejuru imbaraga z'abarozi hejuru imbaraga z'abaterekera hejuru imbaraga y'abazima babi hari izindi mbaraga z'izindi izo nta zindi ni iza Yesu mu izina rya Yesu Kristo nta ndwara n'imwe igikunanira niyananiye abaganga wowe urayishoboye tugutumye kuri ubwo burwayi mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu abarwaye amaguru tugutumyeyo mu izina rya Yesu ntugamburuze mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu Kristo abarwaye imitwe idakira abarwaye amaso mu izina rya Yesu abarwaye indwara z'amayobera mu izina rya Yesu Kristo ukuboko kwawe ntabwo kwaheze ngo kunanirwa gukora n'ugutwi kwawe ntabwo kwaze ngo kunanirwa kumva turahamagaye imbaraga z'Imana nugere kuri abo barwayi abari mu bitaro abari mu mago yabo babuze uko bagenza mu izina rya Yesu Kristo nukora ikinyuranyo mu izina rya Yesu
kirekire mwami Yesu ugakora imirimo n'ibitangaza nugere kuri abo bose abarwaye urugwara bworoheje ndetse n'ubukomeye reka ubaremera amashimwe reka ubaremera umunezero urakoze mwami turagushimiye tugushimiye kuri Imana yumva turagushimiye kuri Imana ikora turagushimiye kuri Imana ishobora byose turagushimiye kuri Imana izura n'ibyapfuye haleluya turagushimiye imirimo y'amaboko yawe Imana ishimwe dufite ibimenyetso birenze kimwe birenze bibiri bitwemeza yuko Imana igira neza natwe ubwacu turi bihamya mwami Yesu bitwemeza kuri Imana ishobora byose urakoze ro mukunzi mwiza dushimiye abantu bose batwumvise ku Cyizere TV n'izina rya Yesu rakabahabwa umugisha nawe Uwiteka Nyiringabo Imana kandi reka irisengesho nyakubahwa Imana rigira icyo rikora rigere ku ngo rigere impande zose ku bakuru n'abatoya kuba ingeri zose zikora imirimo n'ibitangaza urakoze mukunzi mwiza bahabwa umugisha nawe ndetse na kameramani wacu reka habwa umugisha nawe n'izina rya Yesu Kristo kuko abakoze igikorwa cy'indashyikirwa kugira ngo amashusho ndetse n'amajwi bigaragare neza n'izina rya Yesu Kristo reka ineza yawe imwomeho n'izina rya Yesu reka urukundo rwawe rumwomeho reka ubudahangarwa bw'Imana bumubeho reka igitinyiro cy'Imana kimuzenguruke n'izina rya Yesu Kristo reka Uwiteka Nyiringabo Imana ukora imirimo n'ibitangaza ku buzima bwe n'izina rya Yesu Kristo reka amaraso ya Yesu amubera urukingo n'izina rya Yesu Kristo kubitire kuri imbaraga zimugenza n'izina rya Yesu Kristo urakoze mwami turagushimiye kuri Imana ibyumvise kandi ikabikoze tugusabye tubyize n'izina rya Yesu Kristo amen.